ubucuti bakunze ba misita joye ndamumeze mute nk'uko dusanzwe tubagezaho umukuru gatanu kuri gatanu ni uko makuru tugiye kubagezaho ari amakuru meza cyane kuri emu ni mu gihe kandi emu makumyabiri na gatatu ikomeje kuba ifite akanyamuneza gakomeye cyane bitewe n'uko iminsi yari yarihaye yo kuba imaze gufata uduce twa teritwari yimasisi isi twose turi kugenda turangira ni mu gihe kandi bingi byose uko biri kugenda bisohoka mu binyamakuru cyangwa se, se. no ku mbuga nkoranyambaga zose ariko biri kuba ari ukuri ni mu gihe kandi m makumyabiri na gatatu mu gukaza umurego ndetse ikanongera n'imbaraga zimwe zidasanzwe kuzo bari bafite ni uko ari perezida ya gisekedi wabigize mu ruha kugira ngo abashe kuba yagira icyo ageraho cuti bakunzi ba Mr Joy wewe nta kindi usabwa usibye gukora sabone cyangwa se saboskraboraikashe ya comment hasige tukabasha kugenda na atanu kw atanu wa mwana wanyu musamariane utarasamanywa icyaha inalilari mu makuru tugiye kubagezaho kuri iki gicamunsi ni uko perezida kisekede mu minsi ibiri ari kugenda yitegura amatora ni uko ari kugenda akorwa ibintu ndengakamere umutekano ni wose bitewe n'uko hari ushaka kugira ngo afate amajwi abandi bari inyuma ye bashaka kwiyamamaza bitewe y'uko nta butegetsi bafite ko nta bubasha bwo kugira babe babona uko biyamamaza ariko ni mu gihe ibi byose nubwo biri kugenda bikorwa ari nk'aho ari mpfa ni mu gihe kandi nta wundi ubagezaho amakuru hatari mr joyindi njye nababwiye ko bure amakuru yose atugezeho tujye kuzajya tuyabagerezaho ku gihe ni mu gihe kandi kuva tariki icumi z'ukwa munani aribwo batangiye kugenda bafata muri mushaki hasigaye ubundi bagakubita umwanzi bivuye inyuma ndetse aho sorutari macyenga yaje kuganira na majori w'ingoma na lorence kanyuka uyu nguyu bose bakaba basanzwe bafite imyanya ikomeye mu gisirikare cya M23 ariko kugeza kuri izo isaha ibintu bikaba bivuga ko bifite kuzafata indi ntera ikomeye cyane shuti bakunzi ntabwo twabageze amakuru twirengagiziye muri aka gace ka bukavu bikomeje kugenda bihinduka ndetse bakaba bafashe amahema y'igisirikare cya faridese bakaba bamaze kuyatwika ni mu gihe kandi ibi ngibi biri kugenda bigaragara mu isura mbi ndetse n'umubabaro mwinshi cyane utari mwiza ndetse bikaba binavugwa ko bifite kuzafata indi ntera ikomeye ikomeye cyane ni mu gihe kandi sorutse hano uyu nguyu akaba ari umujenera ukomeye cyane mu gisirikare cya cya m yakomeje kugenda akora amateka ndende akamere Chuti bakunzi ntabwo twabagiza ma makuru twirengagize ko ibimodoka bya gisirikare biri kuzamuka bijya gucunga umutekano w'abaturage basanzwe bvukaururimi w'ikinyarwanda mu gihugu cya kongo bari kugenda bahohoterwa ngo nibavukiye muri kongo nivavu, jie, ho, obavu, jie, nimu, jie, kandi ariho bavukiye ni mu gihe kandi ibingibiri kugenda bigaragara mu isurambi cyangwa se mu bubasha bubi cyane ariko igisirikare cya emo cyo kigagaragaza ko ibi byose buri kugenda bikorwa ari ukugira ngo habashe kuba haboneka umutekano ndetse mu baturage bitewe n'uko perezida Gisekedi yabashije kuba yabarangarana mu yandi makuru tugiye kubagezaho kugeza kuri izi saha uko ibintu bikomeje kugenda biba agateranzamba cyangwa se akarushya nzamba njye nababwiye ko buri kimwe cyose amakuru yose y'imbamahanga agiye kuzajya bageraho reka tubashe kuba twababwira ko perezida giseke jo bayidene agiye kubonana na we ni mu gihe kandi ngo bagiye kugirana ikiganiro nk'icy'amasaha nk'abiri ariko perezida giseke akaba yaherekejwe n'uwo rusanzwe amurinda mu yandi makuru yabashije ya ya kuba yasohoka ndetse akanagira n'icyo atangariza abandi bantu nuko yageze mu gihugu cya ndetse ari kugira ngo ni inkuru nziza imujyanyeyo akaza gutegeka akaza gutegekwa bimwe birenze ukwemera bakamubwira ko byanze bikunze ngo agomba guhagarika iriya ntambara yuko atayihagaritse ngo haba ikibazo gikomeye cyane ndetse bikaba bimaze kuba ikibazo ni mu gihe kandi bimaze kuba agaterera nzamba cyangwa se akarushya nzamba nshuti bakunzi ba misita joyinda twakubwiye ko buri kimwe cyose tuzajya tukibagerezaho ku gihe buri saha n'umunota mu bubasha bwanyu no mu bisingizo byanyu reka tubashe gusengera aba bantu basanzwe bari muri risiki nk'izingizi kandi weho uri ahantu hatuje ufite amahoro kimwe nk'iki gihugu cyacu cy'u rwanda gifite umutekano ukomeye cyane kwakagombye gusengera aba baturage babayeho nabi kandi bakagombye kuba bariho neza ariko bikaba biri guterwa n'umuntu umwe mu gihugu cyose akaba ari guteza ishyari rikomeye cyane ndetse bimwe bitigeze bivugwa mu mateka ni mu gihe kandi izo nyishyamba ziri kugenda zibatera ndetse zikabasha kubafata ku ngufu no kubasambanya ku ngufu ngo abagabo babo bareba cyangwa se n'abana bareba ababyeyi babo cyangwa se na ba abasaza babo bareba bashiki babo ntabwo twakwibagirwa muri aka gace kamwe muri aka gace kamwe so gakomeje kugaragaramo amateka akomeye cyane ndetse bikaba bivugwa ko kugeza kuri izi saha ibintu bimaze kuba agatereranzamba ni mu gihe nyuma y'ibi bibazo byose cyangwa se n'ibisubizo byose emu ishaka igomba kuzabigeraho vuba je nababwiye ko nta kindi musabwa usibye gukora sabone cyangwa se sabuskribe arorahi kashe ya komenti ka kazogera asigaye tukabasha kugendana tsanu kwa tsanu Ni niwa mwana wanyu ubu utarasamanywe icyaha inarira njyewe reka tubashe kuba rero twabagezaho andi makuru y'iyewutigwa atugezaho kano kanya ndetse tukaba tugiye kwifashisha ikinyamakuru tugiye kuyavanaho n'ikinyamakuru voise of america iki kinyamakuru kikaba gisanzwe kikora itangazamakuru mu gihugu cya kongo ariko ibi ngibi bikaba bivugwa ko bikomeje kugenda bibaga tereranzamba cyangwa se akarushya nzamba ni kandi buri gihe buri munsi w'isaha n'umunota niko tuzajya tubagezaho buri kintu cyose gishyashya kibashije kuba cyatugeraho ni mu gihe kandi ibi ngibi bikomeje kugenda bihindura amateka mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi reka tunyarukire kuri uyu mugabo aha nta wundi bamwita jean Pierre bemba komeje kugenda ugaragaza isura mbi mu baturage ndetse n'amagambo mabe indenga kamere iyo gushaka guhemukira ikiremwa muntu kandi bitakaagombye kuba ari byo kandi ubwo we yaraje kwivugira ubwo yavag mu kazi ndetse akabasha kuba yafata ubwenegihugu bwa kongo ni na bwa agirirwa icyizere ndetse biza kuba ngombwa ko aza kuyobora iki gihugu bimwe bishimishije ntabwo twabagezaho amakuru twirengagiza ibibazo byose biri kugenda biba mu gace ka kirori Hu, Sirikare, bo, za kirorirwe naho abasirikare ba est afrika rijionifose bakaba bafatanyije n'ingabo z'abacacuro bakaba bari gukora amateka atigeze abaho ariko ibi ngibi byose bikugenda bitangazwa ndetse bikatangarizwa amahanga yose abaturage bakavuga ko perezida gisekedi yabimye eh, yabi ubwisanzure bwabo kandi bi bintu bitakagombye kuba ari byo ibi ngibi twabyirengagiza reka tubashe kuba tugiye kuba za ndi makuru arambuye mu mr jon